nabatakambira gati mwisenyeri nzumfite ibyangombwa bakanga bambwiye ngo nakajagari nababaza ati se kuki mwansinyiye inzu umubona ari akajagari na Manweri nabimubajije niba gitera umutima munda baragizwe ibibandaho ntihagitemba mata n'ubukirwe ritiyeri mirambaho Kamarira imfubyi n'abapfakazi ntabwo yatwemerera kuryama ha dore inzara dore ubukene biravuze ubuhuhi igihugu cyose dore ubukire dore umurengwe bibarizwa mu maboko y'ibifi binini kwikubira no kwikanyiza bibarizwa mu maboko y'ibifi binini Twaretse tukiga kubana tukava mu macenga kuko twese tuziranye Twaretse ibyo kwitwaza moko burya kwicuriza indariyo yiyita amazina Twibuke kinda yararanye inzara buracya mu gitoni kazinduka n'inzigo Dukeneye kwiga gusaranganya igeno twagenewe abatoya n'abakuze Twaretse tukiga kubana tukava mu macenga kuko twese tuziranye Twaretse ibyo kwitwaza moko burya kwicuriza indariyo yiyita amazina Twibuke kinda yararanye inzara buracya mu gitondo kazinduka n'inzigo Dukeneye kwiga gusaranganya igeno twagenewe abatoya n'abakuze Umugabo mbase kimbohe urajyuse kupfutsa amenyo n'amabuye Umugabo mbakira ubugaga kubita izindi mbwa yibagirwa bwangu Umugabo utaza agakura niwubaga imita vumba nsika nkomokomo Isari yasumbye isesemi byajugunyirwaga imbwa byirira shebuja Ndebera nawe abazunguzayi baricwa barakubitwa baratotezwa bashaka ubuzima bashaka kubaho n'abandi Ndebera nawe rubanda rugufi rusenyerwa rukubitwa baratotezwa bashaka ubuzima bashaka kubaho n'abandi Umugabo mbase kimbohe urajyuse kupfutsa amenyo n'amabuye Umugabo mbakira ubugaga kubita izindi mbwa yibagirwa bwangu Umugabo utaza agakura niwubaga imita vumba nsiga nkomokomo Isari yasumbye isesemi byajugunyirwaga imbwa byirira shebuja Bagifite umutima munda baragijwe ibibandaho Ntihagitemba mata n'ubuki rweriteri mirambaho Ntibagifite umutima munda baragijwe ibibandaho Ntihagitemba mata n'ubuki rweriteri mirambaho Mbegishano Nzayatanga gute se ku baranci 10 ndaranguza bitatu nzayakura heza rwose ntiyaboneka ndumva n'ukudufunga ntakunda ntago azaboneka nuse nk'ubu nkawe none hagarara hano sake mu mufuka ibyo bihumbi 10 binkure mu bitware Mukomere cyane umukunzi wanyu makunda baramukije nkuko bisanzwe hari yaciyemo amasaha make ariko buriya hari igihe natwe dufata kanya tukareba tukumva hari igihe twumva nabi hari igihe tureba nabi hari igihe twumva neza hari n'igihe tureba neza ibyo ngibyo niko umuntu aremye niko umuntu aremye ariko kandi ndagira ngo mbaremeshe ko ndamahoro ndakomeye ndaho ko nababwiye rero nkunze kuvuga utuntu n'utundi ariko kandi nkunze kuba umuntu wigenga nkunze kuba hari ibintu ushobora kumbwira ukambwira ati nyamara mako ibintu wakabivuza ariko jewe
nafsi yangu umutima wanje roho yanje nkumva ntabwo bimpa mahoro ubwo rero nkavuga nti uriya muntu muha mahoro ariko giye mpangayike burya banza wikunde kugira ngo ubone uko ukunda abandi bya bindi wifuriza ni nabyo wumva ko wabyifuriza undi muntu ariko mwisi tubayemo nyine urabona ko hari abantu bameze nk'amako abantu batagira ikinyaka bati mako ibyo bintu rwose wibivuga hari umunsi umwe nigeze kuganira n'umuntu umuntu yanyoreje ka karikature noneho ndakamwohereza ari umuntu bavugagaho noneho nkamuhereza ati rekerekere ati ibyo bintu bivuga ati nabimenye ati ibyo turimo birahita bipfa ndabyibuka cyane umuzaza na nirambire ndamuramukije niko duteye rero societe yacu ikindi mwige kumenya ko muri ibi bihugu ntabanga bagira ibanga ryo kuryamira abakene ryo kuryamira babandi bakomere ryo kuryamira ibihugu bito niryo banga bagira ryonyine naho ibindi byose biravugwa ibindi byose biravugwa ubwo rero nkababyibajije nyine mbabwira nti jewe ndi umukenguza amateka yigenga nka mudepute yigenga ndagira ngo munyumve nagiranya karyo ko kuganira na president naho imana turaganira ndanabimusobanura kandi aranyumva kandi ntabwo yigeze ambangamira ngo sinkavuge ibyo ntekereza oya ikindi mugomba kumenya ko iyo turi kuvuga uku kuri umuyoboro w'amako atangira ibitekerezo bye ntabwo ari gutanga ibyo mbonye gusa hari ibyo ntanga ariko mbibona bikagaragaza wenda subumenye cyangwa ubuswa mfite ariko kandi ndigenga ibivugirwa kuri shene ya ikamba arigenga ukumutware barigenga ubwo rero ndahamya neza ndashidikanya ko ahubwo muri ya mishinga ni mwagura umushinga ajyeho radio ya guverinoma cyangwa se televiziyo ikorera ku myanzuro ya guverinoma ugiyeho akavuga ijambo iryo jambo turyitirire iki turyitirire guverinoma ikindi rero kuba ndi umukenguza amateka cyangwa umushinga amateka yigenga nuko nshaka ya freedom sinjaho umuntu aze kumbwira ngo siko biri ikindi mbere yo gukebura kuko guverinoma ntiyabura ingabo ngo ibura abashinga amateka n'abakenguza amateka aho yagiye mbere yo gukebura nubaka ikindi mwumve ko hari ibyo mvuga nyine bikababaza umuntu ariko kandi nta mutima mubi mba nabikoranye ngiye mba mbagemuriye ibyo mfite mu bwonko bwanjye uko mbona ibintu ariko byashimisha ari abandi babona ibindi bintu bitandukanye nanjye ntabwo rero mbereho kugira ngo simba umushinga amateka wigenga kugira ngo ngire ngo nze guhangana oya nshaka ko ibyatangiye umushinga wo kubaka ukomera ikindi nakwibutsa abakunzi banjye bakomeza kunyandikira ndagira ngo mbabwire ngo ntabwo nkunze kujya ku ruhande rw'umuntu mbona ko uwo afite ibintu twakwita nko nabisobanura gute ntabwo nkunda kwitandukanya n'umuntu mbona uri mu kaga niko nteye kandi iyo umuntu ari mu kaga cyangwa se isi yamujugunye yamuteye hejuru uwo muntu mba numva nishyira mu mwanya we ahubwo nkaba nashaka igisubizo ubwo rero ndagira ngo mbakuriye inzira ku murima wibazaga ko mbere yo kugira ngo nsenye oya ntabwo ariko biri ariko kandi batekereza ibintu bikomeye isi turimo turayize ikindi hari ikindi kintu mba ngomba kumenya nuko ibyo mvugira hano ni ingaruka zabyo nige ubyirengera ntabwo ndi hano ndi gukina ingaruka bishobora kungiraho mu buryo ubwo aribwo bwose ni ibyanjye ubwo rero mujye mwumva ko ibyo mvugira hano nibyo nashimye kuvuga kubera ko hari igihe ushobora kujya ku yindi shene y'abandi ukavugiraho ibintu noneho ukabubashyize mu kaga bivanye na audience yabo ubwo rero naduze ku ijambo kandi naduze ntimugire ingorane ndagira ngo mvuge rwose ku mugabo hari ikiganiro nabonye ni banyohereje nakitegereje ndakireba cy'umukozi w'Imana Mutabazi yavuzemo ukuri ariko ukuri kabisa ushobora kuvuga ati ni ukuri bavuga ku byandimbati rero naringize ngo ntarakomeza ndagira ngo mbabwire ngo mu gihugu cy'iwacu bitere amakenga cyangwa se bya bindi bisamangitsengete nuko iwacu wica umwana ugahabwa imirimo iwacu wabyaza umwana ukabambwa wica umwana ugahembwa wabyaza umwana ukabambwa niko isi imeze nkunda kubivuga uzarebe todo natalite cyangwa se uko abantu bavuka
igitsina gore nibo benshi wumva amategeko y'isuku ateye uraza kubisanga nyine nk'ibyo wacu baravuga ati umugabo agomba kugira umugore umwe nyamara mu bakobwa 10 bavuka havukamwe abagabo batatu none se bane bazasigara umugabo nafata umugore umwe umwe bane bazasigara bazaba bande umva ku isi teye niko tubayeho niko tumeze wumve ubwo busumbane umva ubwo buryamirane wabo noneho wabona mako ahagaranye n'undi mugore utagira umugabo ati wa mugore ati ndakwiyamye ati urabona wenda se umugore yari no kumereza akazi cyangwa se yari kumbwira ikindi kintu bita bizamo yanduri kaza ikazamukana n'abagore isi nikwiteye ese urumva ubishyize muri logique niko byakagombye kugenda cyangwa umugabo yakagombye kugira umugore n'igice ariko si kwa amategeko abivuga banza umenye ngo amategeko yashyizweho nabande bimeze bite biteye bite ese ufite abana abo bakobwa batandatu n'umuhungu umwe ese umuturanyi wafite umuhungu umwe abo bakobwa bazashaka nuko hazagira abagira ibibazo rero hari abazajya kwangara nyine hari abazajya gushaka ubuzima hari abazajya gushaka abo batagashatse hari abazashaka amafaranga bakagura abagabo niko isi turimo iteye niko amategeko ameze nuko rero mukozi w'Imana Mutabazi reka nge ndivuga uko nguko akaba ngo n'umushakashatsi si ngo aho ndibeke ko Mutabazi ntabwo ari umuntu w'umuswa Mutabazi ni umuhanga ariko ikibazo ukuri aharaho yavuze ati muri politique ni navuga kuri bivanye na situation ibyo ndabyumva ariko iwacu noneho ibi ibyo twita byabindi bita ngo diplomasi burya diplomasi ni uburyarya waza nka hano nkuko mbabwiye nti naganiriye na nyine n'icyubahiro ati wenda se yambihe niba yanantutse simbivuge ariko murabizi kwa mako ntabwo nayo yasinabihisha kuko nta mutima mu bimvugana noneho rero ubwo muri diplomasi ati hapfuye abantu bangahe ati hapfuye ati muri iyo mpanuka ati umushoferi wari utwaye umuntu runaka ati yakomeretse gato cyane ati ubu ari kumwitaho ntariko kandi ati abagenzi babiri niwe bigaragara ko barembye ariko nabo bari gukira kandi hapfuye abantu nka 20 uwo ngo bavuga ko yakomeretse akantu gato nawe akaguru bagaciye nguko ikwisiteye Mutabazi rero kuri dosiye ya Ndimbati hari ikintu twemeranyaho kimwe nuko yagize ati Mutabazi jewe hariya kuri Ndimbati ntabwo ikibazo ari uko Ndimbati byavuzwe ahubwo nuko amategeko akurikizwa ntabwo ikibazo ari uko byatangajwe kudatangazwa nicyo cyari kuba ari ikibazo noneho ngahita nibaza nk'abandi Mutabazi uyu munsi intebe yari icemo naburiye gusitane azajya busubiramo kugira ngo yibuke ibintu ntabwo ukuri kugomba kurangira kuri Ndimbati nkuko indirimbo ya nyamwingerero nari bivuga nuko abagabo barabye imbwa zikishyura hirya y'ejo ahangaha hari amadosiye menshi cyane yagiye aba hari yakeneye kuya kuri kwa Mutabazi akakuzana nuko nabonye ko muri objectif we ngo yarafite umuzigo nyine wo gushyira umushinjacyaha mukuru Mutabazi aho ngaho ho ndumva niba ari inshingano cyangwa se wabyumvisemo aho ngaho izo dosiye barazikoze ni nyinshi cyane wivunika barazikoze zagiye mu ruswa zagize gute aho ngaho watanze umusazo wawe nk'umuntu nyine ugomba kurwanira iyo ngoma ariko wivunika ariko kandi kindi gye bitekerezo byawe nagiye mbibona na mbere y'igihe nka bya bindi bya Sumani akaga murimo genda kareba ntabwo ari uko ibyo wifuza kuvuga ari byo wakagombye kuvuga ariko kandi kuruko kuri nubwo busitane uzasubireyo umbwire wa mugore Violette wirukaga apanda igipangu umugabo yaramubyaje umwana ari umukozi muri ministeri y'uburezi iyo patriotisme yawe ntabwo igeze hariya irababwa kuri Ndimbati kubura ko Ndimbati uzi ko nta mapeta afite nta n'akazi kandi yarafite akaba ari umu entertainer kubera ko gye hariya sinave Mutabazi ariko se kubera iki uko kuri kwawe wagarutse ukatubwira kuri uriya mukozi wa leta
aho ubukwe bwimuwe na Ekleziya Gatolika ikabijyamo umugore bakamuhindura umusazi umugore akurira igipangu Violette ko mutigeze muvuga ati aka nakarengane ko ibyo bintu mwari mwereye uruho rw'amazi ikindi koko Mutabazi usije kuri ndimbati wenda se je ntabwo ndi kwanga icyo ndimbati yakoze ngo nicyo ya ntabwo nje kumushyigikira muri ubu buryo ahubwo ndi kuba kubera iki iyi dossier basimbutse dossier service ababanje mbere gufashwa bwa mbere kuki atari bari gukurikiranwa ibyabo ndimbati akaba ari ugezweho none se ubwo abasirikari bagendaga bagafata abagore ku ngufu Mutabazi wabivuze hiki ibyo byose ni dossier ndi gushyira mu rugero rumwe ni dossier zirimo gatebo kamwe wabivuze hiki ukuri kwawe gusohoka gusa iyo ubona ko hari igifurumba ujyanye kuba kurabo bategetsi kugira ngo wenda se uze kuvuga uko kuri ntabwo ndi kubyumva ikindi kuba abaturage ba Kangondo barambuwe ubuzima n'imari yabo uraho ubibona Mutabazi wabivuzeho iki bigaragara ko ufite ukuri ariko kandi kuri kwawe hari uko wemerewe kuvuga bigaragara ko nawe byanze bikunze urahengamye muri ya patriotism muri kuvuga rero iyo umuntu agiye agafata umugore yarangiza akamuhatira kuvuga ibintu Mutabazi niba atari ibintu byapanzwe cyangwa se naho ufite amakuru ubwo uriya mugore bateruraga bamwambura ubusa mu modoka niba ari Nyabugogo niba ari hehe urantunga ntabwo umujyi wanyu mwuze wabivuze hiki ko twagiye tubona abagore viole ntabwo ari ugufata imbosi yo ngwishyira handi hantu violence ikorerwa mu bindi bintu byinshi cyane ku gitsina gore niba twarabonye abagore basenyerwa bakikorera amaboko niba twarabonye abagore bakubitwa twarabonye abagore batitabwa kwa muganga ibyo bintu ubivuga hiki je ikindi ndabona ari ikintu kidasobanutse ndumva ari ibintu bidasobanutse kuba wenda se wavuga ukuri kuri ndimbati gusa nyamara hari ingero nyinshi cyane ziremere ndetse ziteye ubwoba ntugire icyo uvugaho kuri ndimbati jewe nka ndimbati nk'umustar birumvikana ko inkuru ye ntabwo aragaseseshwa rumuri agomba kuvugwaho kubera ko hari ikintu kintu abagabo bakunda gukora wamara rero kumva umusonga ushize umuntu yakubwira ariko ni ubunyamaswa bakakubwira ati nyamara rero ati burya bya bintu burya nyine ka gacuma twasomyeho ati jewe ndabona ati byakomeje kubyimba hari abagabo benshi cyane bati cyewe uti wa musaze turamenye ati ntabwo ari aho kwangukira mu bwo mvuga ndise niba ko kari byakaba ari umwana wanjye atwite uyu mwana bizagenda bite wireba uwo mugore kuko nubundi mujya kumvikana ntabwo wayishyizemo ngo byange urumva ntabwo wigeze ureba ngo ni umukene ngo ntiyize wamubonyeho ko ari we muntu ushobora kugufasha none bakubwira ati rero bya bintu twakoze ati byabyaye ikintu utangire utuke wa mugore ati n'ubundi nasanze uri umugore n'ubundi ntabwo ari jye wa mbere kubera iki niba atari bwo bwa mbere kubera iki wabonye ko ari umuntu ushobora kukurengera ku kanya ibi bintu genda bivuga kubera ko abagabo barabyara abana umwana ukamujugunya ngo wamwanze kubera nyina ngo public nibimenya ngo ko ari jyewe ibintu ariko ni ubuswa none kuki utagiye kuri wa wundi public izabimenyeka kaguhembe kavuga turakagabo nuko wishimye aho wishyikiraga none naguhaye ubufasha urangije urajugunye umuteye ibyatsi jyewe ibi bintu birambabaza cyane ariko kandi itegeko buriya rigiye jye ntabwo ariyo mfuruka ndi kubibonamo ndabyumva icyandi mbati yaragikoze kandi ntabwo nshobora no kuba ndi kumushinja ko hari point Mutabazi bari kuvuga bavuga ati ese ubudakemangwa bw'imyaka y'uwo mudamu
nindi byo nabyo babyitegerezeho ikindi umugabo mbwase kimbohe nyine gyewe ndi umugabo nziko kaceguka ntabwo nshobora kuvuga ngo ngiye kumuseka ahubwo ikibazo kubera iki society yacu imeze gutya kwera iki utinya kujya kubaza umuntu ufite imyaka imungana itakugiraho ingaruka kini ikibazo gikomeye cyane ariko birabibyuya nti bibamaraso ariko je siyo nguni nabibonyemo inguni nabibonyemo buriya ngo burya ngo niki kiryo muhini cyototera isuka uruganda rwo gutwenza cyangwa se rwo gushimisha abantu bakoreraga no rwane no rwa papa sava ese ndimbati yari umustari kuburyo papa sava ashobora guhungabana icyo nacyo mu gitekeze gwa iri ya leta je ntabwo nyifata mu bintu byiza ubonye abantu bahagurutse kuriya ntabwo none iri ya leta ndayice manga na abantu benshi cyane abategetsi benshi cyane bakagombye kuba bagiye ariko none mpitanije muri rwa Rwanda nkabane wa muhanzi wa mugabo papa sava aho ni abahabuze icaha no akabati bwo twamuguze reka duce kuri uriya bahuzaga bakubaka ibintu noneho erega buriya ntugire ngo papa sava warorohewe buriya nuvuga ngo bamaze gukora mu ruganda rwe bari kurandura ibyuma kuko niba papa sava avuyemo nakondi mbatavuyemo hariya hari ikindi kintu nibiri buhagarike ko papa sava ikomeza ariko harimo échec harimo kuguhungabanya ibyo wapangaga bimwe biba bigize ikindi mwibuke neza ko bari abantu nkurikije amaviews mbona cyangwa se uko mbibona nuko harimo amafaranga ni bande baciye kuri bande byagenze bite idosi imazwe kingana iki naho haraba mwingaruka ariko ntibibuza ko icyaha cyandi mbati nyine igihe cyaba kimufashe agomba kwirengera ingaruka ibyo ngibyo ni ukuri ariko kandi ese biraza kugira izihe ngaruka kuri papa sava umutwara ufite nta nubwo iyo ni indorerwamo yanjye ni impungenge zanjye ariko kandi ntabwo ari ubwa mbere ndimbati murabyibuka neza ko hari igihe ako kantu kigeze gacaruka bava ngo ndimbati ngo yaboreje umwana ngo bamufatanye n'umwe niba ari wa wundi ntumbaze ibyo ntabyo nzi ariko kandi ubutabera bukurikizwe kuko ni benshi cyane tubona byagiye biba atari uko gusa batakoze icyaha ahubwo kubera iki bigera kuri bamwe umuntu nisabira rero w'umusesenguzi kandi w'umuhanga atagomba kuryamira ukuri kwe ibyiza abonye atabishoboye akigumira muri bibiliya nuko iriya leta ifite ibyaha byinshi cyane ishinjwa nta violence irenze kwiruka nka ku muntu umutera urukinga atemerewe gye nababwiye ko ndi muri iki gihugu nyine cy'aba Babiloni ariko nta muntu ushobora kumbwira no mu kazi ngo maske ngo niba ngutarikingije ngo no mpita nkura meza najya no mu muhanda cyangwa nkajya koza imodoka cyangwa nkakora ibindi bintu cyangwa ngakuburira umuntu akamemba niko bimeze none violence nk'iyo kwiruka ku muntu ngo uri kumushakira urukingo ese Putin mwabonye ibyo by'inkinga atari yobabwiye ko ari amafuti ndagira mbabwire ngo isi yobowe n'amabandi abicanyi naho ngiye kuvuga kuri abashinga ntawe bahano ho navuga byinshi cyane ariko kandi iyo wigize agatebu yoriva nanjye dore ni hano hirye ngaho nibasunutse y'ubuzuru turebe nibanyaruke turebe nibishoboka kubera ko uriya mugabo wo mu Burusiya arakomeye ntabwo ari ukubabeshya cyangwa ibyo Mutabazi yababwiye iki gihugu gifite amadeni ku buryo amadeni agomba kuba covered na zahabu ya Congo amadeni agomba kwishyurwa na zahabu ya Afurika umutungo wa Afurika niyo mpamvu kuri twebwe yabonye tumarana twicana baravuga bati Imana izo birasamaye birarangaye warangiza bakakubwira ati kugira ngo tuguhe ubutegetsi rero ubanze ukore kiriya nk'ibyo bagiye bakoresha ba Paul Kagame n'abandi niko bigenda icyo nababwira kimwe nuko kiriya gihugu Mutabazi utiriwe uta umwanya wawe ngo hari ibyo uri kwandika usibye nabo nabariya ba makuru barahari barabizi neza ko ibintu guverinoma y'ubuhungiro ivuga ni ibintu siyo yonyine hari amashyaka menshi cyane
badashobora kwirirwa bajyana mu mategeko kuko bazi neza ko muri icyo gihugu harimo ubusumbane harimo ubwicanyi harimo tocha harimo ibyo byose barabi nibyo tuvuga buri munsi aje ndushije kubyumva neza ko habaye legitime defense ntabwo mvuze ko bari batutse mu sesero bagombaga ariko bararwanaga barwanyije abaturage b'abahutu ku buryo bukomeye cyane aho ngaho abahutu bo ku kibuye rwose barabivuga cyane ku buryo n'abahutu bo ku kibuye bari yoruganije nabo bajya kubarwanya birabananira bigera aho batumaho ingabo njye umuhamaye ubuhamya yambwiye ko nyine ari abasirikare b'abajandarume bo ku kigo cyo ku Gisenyi baje gutabara abahutu bo ku kibuye ni gutyo abantu bahariye mu bisesero bapfuye cyane ariko murumva ko habayemo kuza gutabara abahutu bo ku kibuye bari bamaze kubona ko hari ibyobo abatutsi babanje kubatera no kubamenasa ariko nyine habaga harimo abatutsi b'inshuti zabo b'inshuti z'abahutu aho ngaho babyaranye muri batisimu n'ibindi tuzabisesengura neza ibyo bitabanya kibuye barabivuga bishwe n'agahinda ntabwo bari bibohora ngo bajye hanze bavuge ikindi nashakaga kongeraho cy'ibyobo noneho nabonye ubuhamya bukomeye cyane ukuntu byacukuwe n'abatutsi ndetse n'ama ONG yajyaga mu nkambi ubu ngubu turi mu minsi turi kwibuka ibyo nzira ndende ukuntu inkambi zarashwe FPR ikabeshya ko ngo igiye gucyura impunzi kandi yari igiye kuzicira yo kuzirimburirayo izo nkambi zari zirimo amaonije afashe impunzi birababaje cyane kumva ko ayo maonije yafashaga impunzi aceceka iyo FPR iri kuvuga ngo yari igiye kuzicyura rero muri izo nkambi hari haracukuwemo ibyobo abantu babaga muri izo nkambi barabivuga nk'ababaye mu nkambi za Kashusha hariya z'icyangugu za Bukavu bavuga ukuntu hari hacukuwemo ibyobo bakajya bavuga ko noneho bagiye kubona bakajya bavuga ngo ni ibyo kumenamo imyanda ari amabenshi ari kubicukurisha impunzi zirimo bakajya babwira ngo ni ibyo kumenamo imyanda ariko muri ayo maonije habaga harimo abakozi ba FPR noneho mu gihe basenya inkambi bafashe abantu benshi ababyeyi njyewe hari umubyeyi bampaye ubuhamya n'abana ukuntu hari imiryango nk'itandatu bajugunye muri ibyo byobo mu gihe bo birukaga barimo guhunga bari babireba inyuma basanga bamaze kubijugunya muri bya byobo bababwiraga ko ari byo kujugunyamo imyanda rero icyo kintu cy'ibyobo ni ikintu cyabaye creé par na FPR ubu ngubu amateka yarageze igihe cyo tugomba kuyavuga abayiboneye dusabire ababibonye kugira ingufu zo kuzabivuga ku mugaragaro nka gutyo natwe twagiye tuvuga ntabwo twatangiye tuvuga hari umubyeyi wigeze kuvuga ngo ntabwo yumviye ukuntu uyu munsi mukashema avuga ngo kandi ese vure ngo mu gihe igihe twashyinguraga Kizito Mihigo hano mu Bubiligi nagiye kuvuga imbere ya kamera birananira nsaba ko bayikura ariko dore uyu munsi iyi radiyo nzi ko ikurikiranwa n'isi yose no mu Rwanda uyu munsi bari kundeba kuko buri gihe bampita bampereza na mesaje Padiri Urabizi hari n'abazikoherereza zikangiramo rero kuvuga ntabwo biza gutya gusa bigeraho umuntu akageraho agomba kuruka ibyatsi nk'uko Karasira yabivugaga kandi wenda n'impano y'Imana no kuba twarasigaye hari igihe Imana yatubwiye yaduteganyirije tuzavuga ibintu byacu ntabwo ari uyu munsi cyangwa ejo buri muntu wese azavuga murakoze n'izo precision nashakaga gushyiraho urakoze minisita mwema yari icyo ashaka kubivugaho nashaka ku radinatari yagenda hari ibintu avuze ariko numva hamwe mu hari icyo navugaho aravuga ati ngo ndemera ko abo batutsi bo mu bisesero bifashe bakigera hejuru yo ku misozi bakajya no ku kiliziya yenda babiguwe n'inkotanyi ariko kandi kuvuga ngo bari bananiye abahutu abo bahutu ko numva bari babasize bakabasiga hasi ku aho batuye abandi nabo bakaba bafashe inzira bakajyayo hejuru usibye aba basanze bagiye kubica bari bananiye abahutu gute bari bamaze abahutu gute kandi bumva bagiye ku musozi